tujye mu karere ka Nyamagabe aho muri aka karere abaturage bagaragaza ko biteguye cyane amatora niba ngombwa ngo bazikorera n'amasandugu ariko amatora agende neza ni mu gihe kuri ubu muri aka karere 32% by'imihanda igera kuri site z'amatora ari imihanda itari nyabagendwa ibindi kuri inkuru na mugenzi wacu Akimana Latifa aba baturage baravuga ko akarere ka Nyamagabe gafite ikibazo cy'imihanda itari nyabagendwa yangijwe bikomeye n'imvura ariko kandi ngo kuba imihanda yarangiritse ntibizababuza kwitabira amatora ya perezida n'ay'abadepite aho bizaba ngombwa ngo kuri bo ngo bazajya bikorera n'amasanduka y'ibikoresho hajemo ikibazo cy'imvura ubu hari igice kimwe kitari kugendwa bitewe n'uko umuhanda wagiye uwangiriza nyine warangiritse urabona iyo imvura yaguye ntago imoto igenda igare n'irigenda riba ritwaye imizigo n'imodoka ntago ibasha kuza gupakira ngo ibijyane kubera umuhanda wangiritse cyane nubwo umuhanda warapfuye tuzawukora ariko ntago umuhanda wabimbuga imbogamizi y'amatora ibyo ntibibaho n'ibindashoboka dufite imbaraga nanjye ndacyari mutoya ntago twatumwe tutafate amasaro nk'uko tuyajyane kuri site y'itora ngo tube twakurikira amatora tuyasoze neza ibyo ntago byabo tuzabikora kandi mu mucyo ubukwe bwacu buzagira neza turi kubwitegura neza cyane ikibazo cy'imihanda muri Nyamagabe giherutse no kugaragazwa na komisiyo y'igihugu y'amatora mu igenzura ryakozwe n'iyi komisiyo mu turere 8 tugize intara y'amajyepfo akarere ka Nyamagabe kaza kwisonga mu kugira imihanda itari nyabagendwa igera ku masite y'itora iyo mihanda ibarurwa ku gipimo cya 32%. Icyakora umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe niyo mwungeri iri de brand nawe avuga ko hagiye gukorwa imiganda ubundi aho imodoka itazagera ngo hazakoreshwa ubundi buryo bwo kugeza ibikoresho ku masite y'itora wenda hari imihanda nk'ibiri ishobora kuzasaba ko twubaka amateme manini cyane kugira ngo ibe nyabagendwa imodoka nini tambuke iyo wenda ishobora kuzafata igihe ariko icyo tugamije nuko twakubaka iteme ritoya ziriya moto nini zikorera imizigo zishobora kuba zanyuraho noneho zikageza ibikoresho by'itora ku byumba tuzaba dukoreramo uretse ikibazo cy'imihanda itari nyabagendwa muri Nyamagabe aka karere kanagaragaza ikibazo kurusha utundi turere two muri iyi ntara cyo kutagira amashanyarazi ahazabera amatora nibyo koko ibyumba by'itora byagaragajwe harimo ibikenewe harimo ibikeneye ko twongeraho umuriro w'amashanyarazi ibyo byumba ni 40%. Ibyavuye mu gikorwa cyo kugenzura imiterere y'ibiro by'itora no kureba ibibazo bishobora kubangamira imigendekere myiza y'amatora ku biro by'itora mu ntara y'amajyepfo binagaragaza ko muri Nyamagabe site 29 zidafite ibyumba by'ubutabazi site 5 zifite ibyumba abafite ubumuga badashobora kugeramo naho niho hari ikibazo kuko ku rwego rw'intara Siti 9 nizo bikomereye abafite ubumuga gutora. Ubuyobozi bw'intara y'amajyepfo busobanura ko ahagaragaye ibi bibazo byaba imbogamizi ku matora harimo gushakishwa uburyo ibyo bibazo byakemuka. Akimana Latifa mu ntara y'amajyepfo.